Yerusalemu tuzayitambagira. Yerusalemu ni umurwa w'amahoro, ni umurwa w'amahoro, ni umurwa w'amahoro. Bakunzi ba Gaju Comedy, hari abantu bavuze yuko ibiryo byo mu isafuriya rwose bibyibushya kandi bigatuma umuntu asa neza, agira umubiri mwiza, agira uruhu rwiza. Abagabo rero namwe mukombe isafuriya, ndabasuhuje kubera ko mwarangije kumenya ibanga yuko abagore basigaye babyibuha, mwebwe bagasigara bavuga ngo muri imiguta, ngo muri imishushwe. Ariko nk'iyo wifashe ukita umugabo wawe umushushwe, madamu, uzi ikagupfumbata, ugatangira ngo umugabo wawe ni umushushwe, ko kuba wumva nta n'isoni ufite. Ese ubundi wowe wifashe umugabo wundi ukamwita umushushwe, uba uzi yuko ibintu uri kuvuga ari byo? Mukifata mukanywa ibikoma mwenyine, mugakokora amasafuriya, mukagenda mukicara ngo abagabo ngo bari kuri volant, ngo bagiye ngo gutwara, abandi ngo bagiye mu kiyede. Ndagira ngo mbabwire ko umugabo utajya unywa igikoma ngo yijute, aze kuri Gaju Comedy, duteka isafuriya yuzuye, tukanywa, tukamererwa neza. Niyo mpamvu rero abantu benshi usanga bari kuvuga ngo ba Gaju ngo bafite nyashi, ngo bafite ngo amataye, ngo byari ibintu byateye, musigaye muvuga ngo biranzege. Ibintu bya nyashi ni ikinyarwanda, ni ikigereki, ni igiki? Uzi ko buriya maze nk'amezi 3 ugiye mbyumvise pe, ntabyo nari nziza ry'Imana. Njye ndahira manitse n'ikiganza, ni ubwa mbere ngiye ibintu nk'ibyo ngibyo rwose mbyumvise pe. Babivuze ni kunywa igikoma, babivuze ni kunywa igikoma, igikoma kirananira, nibaza ko abantu bari kutumva bati Gaju rwose igisazi. Nawe nibagiwe kubabwira, washyizeho video kuri Gaju Comedy, my God, umva abantu mutajya mwipimisha sida, akanyu kashobotse. Hariho umuhungu witwa Migozi maraburana, hariho umuyobozi witwa ngo Nankoti, Ankoti wabamereye nabi, yavuze ngo arabaca n'amafaranga, mwokagira Imana. Aho kugira ngo babace amafaranga, mwagiye mukipimisha, ko kwipimisha ari ubuntu, ariko mukareba ukuntu muhagaze rwose. Erega buriya niyo usanze waranduye, hari uburyo wegera muganga, muganga akakugira inama y'ukuntu ugomba gufata imiti igihe kirekire, maze ubuzima bukagenda bukamererwa neza. Abandi nabo ngo bagiye kwiyahuza ngo utuyoga ngo twa turuwasa, ubwo si izo nzoga za turuwasa koko? Okay, mukore subscribe kuri Gaju Comedy, like, share na comment. Yerusalemu tuzahita.